ubundi forum ubundi ni iki ijambo forum ni ihuriro yego ni ihuriro hanyuma twebwe twongeraho forum y'urubyiruko no kuvuga ihuriro ry'urubyiruko kera twajyaga tuvuga ngo ihuriro ry'urubyiruko gatolika yego ariko ntitukivuga cyane kubera ko hari usanga nabo mu yandi madini baje kandi ntibahejwe yego tubyongeraho rimwe na rimwe cyangwa se mu buryo nangiye kuvuga ngo buri official kugira ngo abantu bumve ahanini wateguye ariko ni ihuriro riba rireba aba jeune bose ritegurwa na Kiliziya Gatolika by'umwihariko mu Rwanda kugira ngo aba jeune bahure baganire basenge babwe amasakaramentu cyane cyane penitensia bamenyane basabane banazirikane ku butumwa papa aba yaragennye muri uwo mwaka aba yaratanze mu ihuriro nabagirana n'aba jeune mu misi mpuzamahanga ahura papa ahura n'aba jeune izwi nka JMJ umwaka w'ikinarabushyo ushize iryo huriro ryabere muri Portugal yego donc ubwo butumwa aba yaratanze rero uramanuka bukagera mu bihugu hanyuma nk'u Rwanda rero tukorganiza ihuriro dutegura ihuriro abajene bagahura bagakora ibyo navuze haruguru bikaba byanamanuka ihuriro rishobora no kubera muri diocese ihuriro ry'urubyiruko rikabera muri diocese runaka ihuriro ry'urubyiruko rishobora no kumanuka yewe rikagera no muri paruwasi gishobora no gutegurwa ku rwego rwa santrali ariko ikigamijwe ari ugufasha abajene gusenga bari kumwe gusubiza cya kivuzo cya Yesu Kristu atabo babiri cyangwa batatu bateraniye banyambaza mba ni hagati yabo tuba twifuza ko abajene baba hamwe bakambaza nyagasani gutega amatwi nyagasani mu nyigisho za Kiliziya mu ijambo ry'Imana guhabwa amasakaramentu nabikomojeho kwidagadura ariko no kwiga ibijyanye n'imibereho isanzwe yashobora kuzamo ibiganiro birebana ubuzima bw'imyororokere kwirinda indwara kwihangira umurimo guhana ubuhamya hagati yabo nk'abajene ibyo byose rero ni bimwe mu bikorwa mu mahuriro atandukanye y'urubyiruko ategurwa muri za nzego zose navuze yego nkuko rero twababwiye mwe mudukurikiye ku itariki 21 kugeza kuri 25.